umva mwabatinde b'abarundi mwe. Umuyobozi wa diaspora Nshuti Wiri baramusohoye, uyu nguyu yasigaye arwana intambara kandi ni umukongomani. Kandi hari abarundi benshi urukunyumva, kandi iyi ntera hamwe y'umurundi yumva ko yiyita erega aya masaha munyemerere mu kumeshoninga bano bantu abanyarwanda turi kumwe hano n'abantu biwacu mugerageze mu byumve. Iyo ugiye kurandura imizi n'ikibyimba uragikanda. Aba bantu bafite tribalisme y'amoko bibona mu moko kurusha ibindi, aba bantu turaza kuvuga ngo stop. Ariko namushaka gukomeza amoko yanyu, mujye mufungira ikabutura byanyu, mugende nimugera ku Kanyaru mumaze kwamuka, mumaze kwinjira mu Bahutu n'Abatutsi b'i Burundi, mubone kuvuga ibyo biboro by'amoko. Ntabwo uri gusaba imbabazi gusa ngo kuko bavuze ku Rwanda, ugomba gusaba imbabazi muri rusange. Ntabwo ibibazo by'abakongomani, ibibazo by'abantu bo muri Nord Kivu na Sud Kivu, it's not your business. Ndaguha nyoko. Ntabwo nza kukwihanganira mureke tribalisme, ntabwo nza kukwihanganira ibibazo biri muri community zacu, it's not your business. I will back for you. Turahaguruka. Ibi ngibi byabaga kera tutaragira, nababwiye ko abantu dukomoka muri Kongo ntabwo dufite ivata mu kanwa. Za kuzonga ugende wimure, kuko you cannot try wa playinga n'ikindi. Ntabwo ushaka kuza gukina na community ngomo kama ntabwo bikunda. Ndashaka kugira ngo mwumve imva n'imvano yaba heza nguni. Ndashaka kugira ngo abantu bose ikiza gukurikira, we gonna report this motherfucker. Turakuriport, nubwo turakora ibishoboka byose. Nibinanga ikintu turi buze gukora, turafata aya magambo yabo y'ubu extremiste, ntabwo igihugu arimo kibyemera. Aya magambo uko bigomba kose tugomba kuya reportinga, akajya mu nzego bakamenya umuntu ufite racisme iri ku rwego rungana gutya. Ibi byose turabikora, we can go far, kandi ibyo birakorwa. I'm telling you, bura haruko muzabyumva ngo barwana. Uyu nguyu bita Kositu, uyu nguyu we ntabwo ari we wenyine. Mwabantu mwe ngewe mbere yuko mpagarika bino bintu bari bageze naho ndibuka hari umuntu wambwiye, arambwira ati Godfather urakoze cyane, uyu mpera Kositu ijambo nje ntinya kumuhostinga kuko biriya bintu avuga mbona nta hantu nabicisha, kandi ari umurundi. Ariko n'ababyeyi banje bahora bantuka ngo kubera iki ndima Kositu ijambo na hostinze. Ndashaka muvi iki kintu bivuze ngo hariho n'abandi babyeyi abantu ngo ntabwo ndi kumvikana. Jori hasi ngo ntabwo ndi kumvikana na wenda hasi, ariko njye ndi kumva hasi. Mumbwire muri kunyumva? Ntabwo muri kunyumva. Ndi kumvikana gatanu ku kandi, mushyiremo imitima, mumpereze imitima. Munanisigia 5 kwa 5 ama ku 5 kwa 2 muniyambie, mumpereze udutima. Ndi kumvikana. Ngaho we unyandikiye, genda ufate telefone yawe uyirambike mu mazi uyitogose, uragaruka unyumve. Hello, iyi uragaruka unyumve, unyumve neza cyane, unyumve neza cyane. Niba ndi kumvikana, haleluya, aho ngaho ndi kumvikana. So tugende gatoya rero, twumvikane neza cyane. Aba bantu biyita ngo ni ba Kositu, reka munyihanganire gato, ndi gushaka ntuza, ndimo gushaka uburyo. Where is Twitter? Hagira umuntu unyoherereza ya speech, hari umuntu wari wayinyohereje ubusize ndi indi ya LeBron James avuga ngo LeBron James yari umucakara ngo speech zime kuri WhatsApp. Hari n'iyi ngiyi ya Senyamwiza, ariko irakara ka video ka Senyamwiza ari gusubira ngo bimwe bya Kositu. Senyamwiza yarimo abivuga nyine avuga araba ntabyo mfite, ariko nyine mubimpe. Hagira umuntu bima kuri WhatsApp babimpaye kuri Twitter, kandi nayi hostingiyeho, ndi hostinga na telefone ebyiri biraza kungora. I need those stuff, ndabishaka byombi. Hagira umuntu wongera binyoherereze. Noneho ndabifite biri mu yindi telefone, kandi telefone nayi hostinze, ndabona naho hariho audience nini kuri TikTok, so ntabwo ndibuze kuyivanaho. Bantu muri aha turi kumwe, ndashaka kumenyesha aba bantu, ariko ndongera gukolinga out, ariko nabanje gusaba. Hari undi muntu ndibuze gukolinga out utangiye kurengera no kwigira igitangaza, ariko akazana inkuru ze zose ari zisenya zitandukanya abantu, zizana kuza ngo tribalisme akigira umunyamakuru. Uwo nguwo wendaza kugukanda ijisho maze gusaba uburenganzira ku bagomba kuguhagarika. Niba ataguhagarika tuzakwihagarikira. Uyu ni umuntu, ntabwo ari umunyamakuru, ni demobe yigize umunyamakuru, wendaza kugarukaho nyuma. Ntabwo ibibazo by'abakongomani, ibibazo by'abantu muri Nord Kivu na Sud Kivu, it's not your business. Ndaguha nyoko. Ntabwo nza kukwihanganira mureke tribalisme, ntabwo nza kukwihanganira ibibazo biri muri community zacu, it's not your business. I will back for you. Turahaguruka. Ibi ngibi byabaga kera
tutaragira nababwiye ko abantu dukomoka muri Kongo ntabwo dufite ivata mu kanwa. We can speak ourselves, dushobora kuvuga ibyacu, tukavuga ibibazo byacu, ntawe batumye kuvuga ibibazo byacu. I will be back for you. Wenda kugarukaho. Ceceka uje kuvuga ibibazo ibindi bikureba. Ariko ikiza kiriho turaza kumanza gusaba ko uhagarara, unahagarika. Uyu nguyu ni virusi isenya. Ni virusi isenya, ntabwo ndamwumva avuga inkuru y'ihumure. Inkuru zose ni tribalisme, inkuru zose ni ugutandukana, ni ibintu biriyo. I will be back to you. Ndaza kugaruka wowe. Ndaza kugaruka ko ninkugeraho ndavuga n'amazina yawe, hanyuma nkubwire ko uru rugamba ushaka guteza ntabwo tukwemerera. Ntabwo tushaka kukwemerera, wiyahiya kandi turihagije. Nababwiye ko ntabwo tugitegereza amakuru kuri BBC, ntitugetegereza radio runaka kugira ngo dutambutseho ibintu byacu. We can do it ourselves dukoresheje platform. Ntabwo muturusha kuvuga. Nizi kosho de la forêt z'abarundi ndashaka kubwira ngo izi mburamukoro n'ubuheza nguni bwabo ntabwo muturusha kuvuga. We can speak. Ibintu byacu dushobora kubyivugira, niyo mpamvu turaha. Hari impamvu ngo dufata nahagaritse gukora space. Kazitwara gake. Nabaciriye umugani w'Imana z'Abagiriki zafataga umuntu zikamukomeza, zamurambirwa zikamuteza ibisaza kisenya. Turacyafite urugendo rurerure, turacyafite byinshi byo gukora, turacyafite byinshi byo guhangana nabyo. That's why we have to stay kandi tugahagarara turi strong. Ntabwo ngiye ngomba guhurwa n'umuyaga. Here's the thing. Tuvuye ahangaha ndashaka kubabwira ko abatindi b'abarundi n'ubuheza nguni bwabo habuze umuntu ukamba, ariko habuze umuntu makara akantu ko nzikora binabihaye abantu benshi. Ako turakazi Godfather. No, ndashaka gukina abantu kuri TikTok. Mfite abantu hafi abantu 250 shaka, kandi hari abarundi benshi. Urukunyumva? Kandi iyi ntera hamwe y'umurundi yumva ko yiyita erega aya masaha munyemerere mu kumeshoninga bano bantu abanyarwanda turi kumwe hano n'abantu biwacu, mugerageze mu byumve. Iyo ugiye kurandura imizi n'ikibyimba uragikanda. Aba bantu bafite tribalisme y'amoko, bibona mu moko kurusha ibindi, aba bantu turaza kuvuga ngo stop. Ariko namushaka gukomeza amoko yanyu, mujye mufungira ikabutura byanyu, mugende nimugera ku Kanyaru mumaze kwambuka, maze kwinjira mu Bahutu n'Abatutsi b'i Burundi, mubone kuvuga ibyo biboro by'amoko. Izi ngegera ngo bari bafite ngo hope ngo nibamara tindi b'abarundi mwe mu byumve. Icyo ni kimwe. Niba umukongomani iyi audio narayitinye mwarayumvishe. Le 22 septembre 2025. Niba muri conference na Tshisekedi. Aha yari muri conference muri New York. Umva mwabatindi b'abarundi mwe. Umuyobozi wa diaspora Nshuti Wiri baramusohoye. Uyu nguyu yasigaye arwana intambara kandi ni umukongomani. Yasigaye arwana intambara mwo imbere, ntabwo twe turwana intambara z'amoko. Ibi ngibi ndashaka kugira ngo abarundi babyumve. Aba extremiste babaheza nguri b'abarundi bo bumva ngo intambara. Uyu muhanya Kositu ngo we yageze naho noneho yabanje mbere yuko atuka u Rwanda, mbere yuko avuga ko agiye kurwanya u Rwanda muri iyi minsi yashize, nuko abantu ntekereza ko mwahagurutse kubera yavuze u Rwanda. Ariko uyu muhanya yabanje gutuka M23 na twirwaneho, avuga ko ari ibivume, ko nta hantu bazagera, ko ntacyo bazageraho, ngo kuko ngo binjije abandi bantu mu rugamba batari Abatutsi. Mubabarire mwumve iyo myumvire. Mubabarire mwumve iyo myumvire. Mwumva abo bantu byonyine ideology. Aba ntabwo ari abantu bo kwiyegereza, bagomba kubabaninga. Kuko niba umuntu ashobora gukoresha amagambo nkayo afite tribalisme muri yo, ntabwo ibyo bintu ari ibintu byo kwihanganira. Aho ngaho tumaze tucyumvikaneho mbere yuko tugaruka kuri aba bahanya bandi ni dini rimwemera. Tugomba kwanga icyo kintu, kuko ntabwo ndibuka mu minsi yashize, mu myaka yashize mujye kureba muri speech za General Lora. Muri speech za General Lora yigeze kuvuga, aravuga ngo intambara turimo kurwana nonaha ntabwo tuzayitsinda nkatwe duhura n'iki kibazo, tuzayitsinda dufatanije n'abaturanyi bacu n'andi moko duturanye. Rero ikintu cya mbere kigomba kubaho ni ukubumvisha iyi ideology, ntibemere kuyitamira, ahubwo tugafatanya nabo kuyirwanya. Ni ijambo rikomeye cyane, mugende muryumve. Ni ukuvuga ngo kugira ngo izi ntambara zacu zirangire, no kugira ngo urugamba
bwumvikane mufatire urugero kuri ideology Gisekedi yarashize mu bantu batwita abanyarwanda ariko amoko yandi duturanye abandi bantu b'abakongomani aho bahagurukiye bakaza muri iki kibazo. Gisegeti yarazibye urugamba rwo kutwita abanyarwanda no kutwita abanyamahanga byaracecetse. Ubu ngubu ntabwo nzi ko yakwita nanga, ntabwo azita Bertrand, ntabwo azita abandi abanyarwanda. Aba bahanya b'abarundi niyo mpamvu ubona umuntu nka Kositaza akavuga ati M23 murakapfa nta hantu muzagera, twirwaneho nta hantu muzagera kuko mwivanze nandi moko. Ibi ni ikintu cy'igitangaza. Turashaka kubwira aba barundi ko ibitekerezo byanyu bitandukanye n'abanga mushaka kwisanisha nabo. Aba baheza nguni bibona mu moko kurusha ikindi cyose, bumva ngo bashobora kuba mu gihugu kitari mu bundi bwoko ari bo bonyine, ngo biyise abanya-Isiraheli. Ndababwiye ngo ndabarambitse. Aba bantu mubafate nk'abaheza nguni bakabije. Ndakugarukaho Jori uti mu magambo numvishe ngo nawe ngo uri d'accord. Nese waretse nkivugira da cyangwa urangira nk'ukuntu wowe nguwe yamanuye hasi aramara. Uburetse gato ndashaka kubahereza samari y'ikintu gito. Hari ukuntu iyo tuvuze kuri Red Tabara abantu batumva Red Tabara, ariyo mpamvu nshaka kubwira ngo na Rubayita noneho ngo numva ngo amakuru ari kongera ngo Rubayita ngo arashaka gufata space agasaba imbabazi. Ntabwo uri gusaba imbabazi gusa ngo kuko bavuze ku Rwanda, ugomba gusaba imbabazi muri rusange kuko natwara dukomerekeje. Bitari ibyo turakubaningana n'abandi bose. Uyu mutindi Rubayita ni umusazi. Okay, ntabwo bisazi bije cyangwa ntabwo ntekereza ko afite extremist bitewe n'igihugu arimo, ariko Rubayita ntabwo ari kure y'aba bantu. Rubayita turakubujije. Uyu mutindi Rubayita nawe ntabwo mbizi. Rubayita wanyoherereje audio ikintu gitangaje. Ndashaka kubabwira Rubayita yanyoherereje audio Rubayita yanyoherereje iratangaje. Rubayita yanyoherereje audio ambwira ko ngo ntabwo yemera Red Tabara, ngo ntabwo yemera M23, ntabwo yemera twirwaneho, ngo ngo n'umupasiteri narambaraye mbura ahantu nkwirwa. Ni audio numvishe. Aya ni amagambo ya Rubayita mu kanwa ke. Ngo yaraje kumubiriza ngo ambwira ngo ko aba barundi ngo banyatatse, ngo baraye bankoreye space, ngo baraye bakoze space ifite title ya Godfather ndenze. Ibi ngibi ni ukuri, ngiyewe ndenze. Ntabwo ngiyewe uyu muhanya Rubayita ufite ikibazo mu mutwe. Abayobozi mu Rwanda bakubari bafata uyu muntu bashaka ukuntu bamugira. Rubayita urumva ko audio wanyohereje nubwo wayohereje view once ndayifite. I'm something else. Muri iyi audio uyu mugabo yanyohereje naje gutungurwa no kumva ambwira ko we ikintu bita M23 ntukimubaze, nta cyazi, ntabwo ari inyuma, ntabwo yemera, ntabwo abafana AFC ntayifana, twirwano ntayifana, ngo we ni umupasiteri, ngo ariko ngo akunda Kongo, ngo arashaka amahoro muri Kongo. Nabuze ahantu mbura, nabaye nk'ikizungerezi. Nabuze ahantu nerekera ngo dufata ndiherera ndarira. Uyu nguyu we ibye nibindi ndaza kumugarukaho nyuma. Tugaruke kuri aka gakundi kagomba gusenyuka no matter what. Aka gakundi kabaheza nguni b'abarundi, aka na gakundi kagomba kurandukana n'imizi yako. Uyu nguyu biyita ngo senya mwiza, ngo uzi kuvuga, bafite ukuntu batondeka amagambo, bafite ukuntu bavuga. Ndagenda mponda umwe ku wundi, nzaba kubita umwe ku wundi. Aba bahanya n'aba baheza nguni baba extremiste. Erega iyo tuvuze ideology, ubu ngubu twamaze gukura. Ubu ngubu dutekereza cyane kuba tuzi ngo ideology nike. Ntabwo ideology no kugira ideology bijya ku moko amwe. Aba batindi biyita abatutsi b'i Burundi bafite ideology mbi cyane, ariko noneho ndaza kubasobanurira mwumva iki kintu. Aba n'abantu na ideology bakoresha ni ya CNDD FDD, ariko bakayikoresha mu yindi ango mbi cyane, mu yindi ango cyangwa mu bundi buryo bubi cyane bugaragaza, bugumura abantu, bunashimangira kino kintu. Ariko none bagashaka kwerekana ku buryo ira leta y'u Burundi ishaka kwerekana ko abangaba bari kubikora nk'abanzi, n'abanzi barabyivuga ibyo bategura ku Burundi cyangwa ku bindi bihugu. Bari bakavuga mpire hima, abangaba bakaza bakavuga ngo guverinoma y'abatutsi.
iki kintu aba barundi n'iby'i Burundi mugende mujye kubikorera i Burundi. Ntitwifuza naka na gato ko hari ahantu bihuriraho n'iyi koze iriho n'iyi ntambara iriho, mugende uko mwaje. Aba ni abantu nagiye gukurikira ngo uyu nguyu wita Senyamwiza, uyu nguyu Senyamwiza mva ni seseme igenda. Iki ni ikintu kiba muri Karigari, ahantu umugore yakirukanye mu nzu, ariko naje gukurikira amateka ye maze kumumenya ndavuga nti Godfather reka ntuze nari ndi kuvugana na Kosho de la Forêt. Uyu Senyamwiza bamwita, wibaze ko no muri Karigari abadamu bamuhimbye akazina ka Dada, Fisto Dada niko yitwa. Uyu nguyu ku mugore ufite ikibazo cya nyababyeyi Fisto, uyu nguyu bita Senyamwiza yabaga kirimo. Umugore wakuyemo inda amakuru niwe wabaga uyafite. Nakurikiye umuntu ndeba ukuntu yadutwaye umwanya hano, yiyita ngo ni umuntu nguremereye ngo uzi gukora ibintu. Ndeba umuntu bita Senyamwiza ndavuga nti kubera iki? Ariko nibutse ko baza hano tukihisha inyuma y'izi platform, umuntu akaza akavuga gusa, ndavuga ce n'est pas possible. Niba ari uko bimeze Godfather yamanitse. Aba baheza nguni n'utu dutsiko ndasaba buri wese guhaguruka, ntashaka kumenya aho ukomoka, duhagurukire hamwe twamagane iyi ideology y'ivanguramoko, iyi ideology ifite tribalisme iteye ubwoba. Turi kumwe? Turi kujyana. So no Justin funga mic yawe. So aba batindi n'aba barundi ndashaka kubasobanurira, ndashaka kubaha amateka gatoya. Ntabwo nababwiye ko ngiye mvuga kino kintu, nagombaga kurabura, nimvuga ngo kurabura cyangwa gusobanurira abantu no kubwira abantu ukuntu bagomba kwitondera bano barundi. Media cyangwa izi social media twebwe urugamba turwana aha n'urwo kwanga aya macakubiri no kugaragaza akarengane kariho. Aba bantu baje hano bakatwinjiramo bagomba gusohokamo ariko na muziki kajyana nabo. Icyo twagomba gukora cyarakozwe, aba bantu bagenda uko baje gukomeza iyo politike yabo yivanguramoko iruhande. Abantu muri aha ngaha mwese ndabasaba guhaguruka ubugira kabiri. Aba bantu buri muntu wese akabamagana. Bizagera naho nubwo muvuga ngo ibihugu barimo bafite freedom, ntabwo ntekereza ko harimo freedom ya tribalisme no gufata ikiremwa muntu kimwe bakakigira inyamaswa. Ayo ni amagambo yabo. Ibi ngibi ntekereza ko bizahagarara. Jori, mbere yuko nkomeza, uti uri dakoro amakuru yangezeho ngo urumwe no muri iyi audio ya Ntuza ya Rubayita arashimangira ko wowe uri umukositu. Nawe wamaze kudekarara cyangwa uretse gato wamaze kuvuga ko uri dakoro no kuba nawe wemeranya na kositu. Wagiye muri space ukavuga ko umwanzi we n'umwanzi wawe ubwo ni inshuti yawe. Ibyo narabyumvishe umutima umvaho, ndavuga ariko uzazana ngo byisobanurire. Jori, ijambo ni byo byo. None se nyine wowe ku mu FDL akaza akakubyinaho avuga ubusa ngo ari kwamagana kositu naziri ku nama iminsi 2 cyumweru. Nanjye nagomba gukubita ababaza abyutsa aba ako murabizi ibi wowe uri kuvuga da sere muko nasema Senyamwiza. Ubaza abantu ibitutsi matusi ya kudunia yenye nakwaka Senyamwiza yarayantutse. Ayanuka kubera iki? Kubera ko navuze ari abasazi. Kandi ibyo kuvuga ubusazi byo biri proved. Nuko si tubavuga nanjye nabonaga ari umusazi. So ikindi aba barundi uri kuvuga ni icyanteye n'umujinya mvuge ibyo navuze nabivuze ku makusudi, kandi umuntu ufite ubwenge yumvishe ko nabivuze ku makusudi. Naravuze gutya sibyo? Aba bose ibe ba Wilson ba Etem ibe ba Senyamwiza baziri ku nama, abo barundi bote uzi ikintu polemique bazanye hano. Si amakimbirane busuto abazanye kuri X bose bakora iki ngo bose bavugira u Rwanda. Bose ugasanga umwe akigira
sauveur w'abatutsi ushigikiye pouvoir ya Kagame, ushigikiye ubumwe bw'abanyarwanda du n'importe quoi manipulation. Undi nawe agahaguruka Wilson nawe ni umunyarwanda, nawe ashigikiye ubumwe bw'abanyarwanda, ashigikiye politiki ya Kagame. En fait aho ruzingiye kuri bose ni nacyo cyatumye batumanipira twese hano kuri X, batuzanamwo ubucucu bwabo. Bose bavugaga iki? Umuntu batangagaho repere canke batangagaho exemple n'u Rwanda. Noneho abanyarwanda benshi babigwamo faiblesse, bakumva nyine n'abantu bari kuvugira u Rwanda, bari kuamamaza ibyiza by'u Rwanda, noneho ukaba faible aho kugira wumve entre les lignes, umuntu akaba faible. Nanjye rero ngiye kubwira nabi uri etem narambwiye reka rero umubwire wa ibyo uri gukora byose hano bya leta bara uwo kosi turi kuvuga je m'en fous ibyo yavuga byose, kandi urabizi ko niyo ntabimubwira nicyo yari gushimangira, kuko nibyo bari kwitwaza muri iki gihe cyose bavuga ngo bari kwamagana Kositu na ziri kunama ngo kubera Kositu yavuze u Rwanda. Kuki batamwamaganye mbere? Urumva naho ngaho none ndavuga niba ari ako kantu konyine ushaka ko ngiye mvuga wumve ko Kositu je m'en fous. Ubu ngubu uri kuvugana na leta bara, nashaka avuga ko agwanya u Rwanda, nashaka avuga iby'abahutu. Ubu ngubu ngewe mbaye timu ziri kunama na Kositu. Ubwo nyine muri space kubera aricyo kintu ari gukora, nicyo kintu ari kugenderaho, nicyo kintu cyamusajije, nicyo kintu yakoze space lundi, ntumbaze mardi, bakoze ama space depuis le matin jusqu'au soir, bari kuvuga ziri kunama na Kositu ngo kubera Kositu yavuze iki, ngo ari kugwanya u Rwanda, ngo iby'abahutu ntumbaze nabwira. Aho rero ntago waprofitiramo, mwese muri gukora propaganda ba Renaud bisajije. Wilson rero yigize papa je connais, bose bari kuvuga leta bara nikasema sasa mnabari hapa saa hii niko timu ziri kunama, niko timu Kositu. Unaona? Nikamwambia saa hii mimi nashigikira Kositu 100%, juu njo benye muko munaji ndicho cyitwazo murimo. Naho bari abandi baziri kunama bo urabizi balitutukana katurinera hamwe, senya muzari litukana kama tusi yote inakuaka. Alienda kasaba le bambaraga banashomama ko kubarabara akilala na mwanaume abasimulipa, anavuna manguo agaita kufata utamulipa. Nibyo yankoreye, arantuka kwa juu tulisema nini ko n'abatutsi nabo barashobora kuba ari abagome. Ibyo bivugishaga ngo abatutsi ntumbazi biki, batubwira ko leta bara ari abahutu, batashobora kuba ari abatutsi kuko nta mututsi ujya wica. Noneho batubwira inabi, en fait barundi bote bazi kuvuga inabi, atubwira inabi yo hejuru atubwira ko iwa turambwira none se ko twe dufite abacu batwica bari mu Kagara, n'abandi tuvuge bari bamwita gute ule kama njo ule mwenye anakuwa kana tumika kana na P5 wa Munyamurenge wa Kubirima, sikumbuki kisa wanamutaka Nyamusaraba. Nanose Nyamusaraba n'abandi ko hari abahungu b'Abanyamurenge bicishije bishe, murabizi Masunzu hari Abanyamurenge bishe, ngo ibyo ni iby'iwanyu, ngo twebwe abatutsi ntago bica. Turashwana abantu bose biko banatusikia, kila mtu alikuwa. Hari n'abandi tuzinanye banyandikiraga bakampamagara ngo turavukana, ngo ntukajyo ubabwira gutyo. Ngasema sasa iyo kitarakujyaho, iyo bitarakubaho nibwo mbese ntago wumva ububabare bwundi. Iyo bikugezeho nibwo umenya ko uyu muntu ari umusazi. Saba alisema Rwanda nibwo ese ubona abantu bose bagiye kwamagana abangaba. Nikasema sasa kama ndio Rwanda yenye mtoka mnaendea kwenye bote, saa hii je m'en fous. Kositu aseme anagombanisha Rwanda, aseme bya Bahutu. Kama saa ya kusema Banyarwanda ndio mtakuwa shimama, je m'en fous. Saa hii mimi niko timu Kositu, kandi abumvishe barumvishije. Ça veut dire nashatse gutanga message mvuga ko ibe Kositu, ibe ziri kunama, ibe ba Renaud, ibe ba Wilson, bose ni ba moya. Etemewe ni papa Panchi, murabizi ko ibyiwe ni birefu. Urumva? Niyo mpamvu nahise mvuga muri aka kanya l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami.
kuko muri iyi space muri kuvugira umwanzi wanje, muri no mudushimangaho, mutubwira inabi, muducumita. Ubu rero nahita mba team Kositu na ziri ku nama. None Teme nawe ahita agafatiraho, ahita namanura ntiyandetse nisobanure canke mubwire kubera iki, ahita aramanura basigara aho ngaho iwe n'abantu biwe. Sinigeze nahise nigende, urumva. Ariko nawe uri umuntu bitekereza, ntago wakwemera ko umuntu afata pretext, afata icyitwazo ngo ari kwamagana umuntu akaca gucishamo propaganda ziwe, none akamanipula abantu. Ofeti cyabaye hano ni manipulation. Baziri kunama bari manipule batu, ba Wilson bari manipule batu. Bose bakoresheje iki? Bose ngo bose ngo bemera ubumwe bw'abanyarwanda, kuko abandi twese nta kintu tuba tubabwiye. Wabwiraga baziri kunama n'abasenya mwiza bakakubwira ngo uri kuvuga iki, ntabyo uzi, ngo bavugana n'abakanaka ngo bagererayo. Wafata kuri ba Wilson ubabwira nawe bakahita kugira ngo mwe muziki ngo nta kintu muba muzi, ngo twe dukorana nabo. Ubasikiye sasa ikintu kimwe cyari kubashobora ni twese hamwe. Sasa turwana bifana ba Papa Damien batu yote tulikuyaka hapa tukabambia, na njoo kitu kia kubaweza bakitana nyamanza. Nao kuvuga sasa biko na tuatake shie uona nyamanza sawa, najya kufika hako njoo na yayo kama huyo mtu kama ni mwenda bazimu aonago byakunda aho ngaho. Rero icyo ngicyo cyo maybe nibwo buryo washatse kubikoramo, ariko ntabwo ngiyo ndi dakoro nawe. Kuba twebwe wenda ibyacu bita kuba bara nabisobanuye utaraza, kuba wenda akoresheje uburakari, kuba yaraje hano kara kagabo kakifatira M23 ku gahanga, kakifatira M23 ku gahanga, kakavuga ari amagambo, kavuga ko katayishyigikiye ariko bikagira agaciro nuko gatutse u Rwanda. Urimo kumva wenda abanyarwanda nuko aribo bavuze cyane cyangwa bahagurutse bakabyamagana, ariko Kositu yabanje gutuka M23 na twirwaneho, avuga ko ari ibirofa, ko ntaho bazagera cyane. Yarabivuze, yavuze ko abanyamurenge ngo balitabiriya Kapita Nkurunziza ngo nibo batumye ngo Kapita Nkurunziza ba president. Yaradututse, bose baradututse. Ahubwo ni ngende kwibaza abantu bari hehe. Okay, kubera iki rero iki ngiki nicyo nibaza, ahubwo ikintu dushobora kwirebaho hagati aho ngaho, bande bari he? Ubwo no kuvuga ngo community uburetse gato abo bose bande, no kuvuga ngo community yacu nuvuga ngo community yacu rero iri weak. Niba bashobora kuyataka ntibigaragare cyangwa ntibyumvikane bigateshwa agaciro, hanyuma twebwe noneho bavuga ku Rwanda bikaba kasa mutwe, bikaba polemique, akaba ariko batangira kubataka, bivuze ngo community yacu ntabwo dufite imbaraga. Aya nama kosa tugomba kwirebaho, ntabwo bagomba kujya dushitunga urutoki mu ijisho. Turi kumwe? It's not, ntabwo amakosa rero ari ayabavuzwe bagahaguruka bigahagarara. It's our fault. Ntabwo amakosa ari ayabo. Turi kujyana tugende gake sasa. Jori uti nyuma yaho baje kugutuka. Icyo mvuga ni iki ngiki ngiyewe kuri izi mbura mukoro. Tugaruke kuri iki kicucu. Uyu nguyu harya ngo aratukana. Uyu nguyu ngo aratukana. Uyu nguyu bita senya mwiza ngo aratukana. Gutukana. You don't know. You have no idea. Ikintu kimwe nshaka kubwira abantu ni iki ngiki. Ndashaka kubwira uyu Rubayita, mbwire n'aba bose ntabwo mufite kugira comment nimwe mushiraho. Tusi ubwoko bari basanzwe bari mu gihugu cyabo, haza umuzungu azanya abantu, abo bantu aragenda arabahindura arabigisha. Uno munsi tugeze ko ari bo bategeka igihugu. Ninde wabisa abahutu ko yahasanze abatutsi? Uretse gakina hagira umuntu ndaguha ijambo ryawe. Ninde wabisa abahutu ko yahasanze abatutsi? Abahutu none ndumva icyo bisobanuye, babizi uko ubwabo bo bisobanura, isobanuro bitanga ku gucakara bavuga ati muhutu bahutu, n'abatutsi n'ubwoko bwa busanzwe buhari. Munyumvire Nanyo tutse bisobanura. Mais c'est une blague, j'espère que uri guseka. Mwumva ibi bintu gabasha. Mwimvangira ngende mungiga hano. Mwimvangira umututsi bisobanura iki? Niba umuhutu bivuga ngo n'umuhutu n'umucakara, umututsi bisobanura iki? Umututsi n'ubwoko bw'Imana. Ntabwo nshaka ndashaka kugira ngo munyumvire ikigoryi nk'iki ngiki abantu hano mukaza mugahereza platform nk'uyu nguyu ngo mukajya gusesengura ikigoryi nk'iki.
igicucu cyananiye gutunga umugore urunguru barwita bamwise dada. Uyu bamwise dada ahantu atuye yananiye gusota ifamiye ye. Uyu nguyu mumbabarire mu nyumvire umuntu akazanga ahangaha mugatega amatwi umuntu ufite amagambo nk'aya ngaya. Uyu nguyu nimwe yitwa Senyamwiza. Mu nyumvire umuntu nk'uyu nguyu, uyu nguyu ni ukumurandurana n'imizi tukamagana. Amagambo y'uyu nguyu atandukaniye na Gitera. Amagambo y'iki kigoryi atandukaniye na Bitakwira. So ikintu kiriho ni kimwe, these people ikiriho nukuza tukabarandurana n'imizi tukavuga ati ntitubakeneye. Niyo bashaka kubikomeza Burundi ngo biri muri constitution yabo ngo y'abarundi, ariko ibi ngibi ntabwo ari tolerance. Nta tolerance twabishyira muri ibi bintu. Ibi nta kubyihanganira kugomba kuhaba. Ariko abantu mwumva muri aba extremiste nkawe, mwumva mugomba gushyikira amagambo nk'aya ngaya, constitution araza akavuga ngo mu nyumvire namwe. So I think this must stop. Ibi bigomba guhagarara kuri izi platform. Aba bantu bafite ukuntu baje hano bigira aba victime kurusha sinzi urya babivuga, ariko ntekereza ko time it's now tukavuga ati musigeho. Reka mbabwire ikintu kimwe, ntabwo ushobora ntabwo amagambo y'aba bantu it's time kuyahagarika, tuyahagarike. Ariko kuyahagarika rero mureke tuyamagane tubamukane n'abarundi. Sinkeneye umuntu wo muri Red Tabara uzahangaha ngo uze gushaka agateka kazina muntu, nawe uzahangaha werekane ko uje kwamagana ikibi kandi nawe uri ikibi. Abangaba baricisha ururimi, mwicishije ibyuma no kuvanamo ababyeyi baca amada mukoresheje ibyuma. Halo, niyo mpamvu Red Tabara ntabwo bikunda. Nta Red Tabara ni nko kubona umwicanyi ari kuza kwamagana ubwicanyi kandi atararyoza ubwicanyi yakoze. So niyo mpamvu nateruriye Red Tabara n'aba ngaba abari kwicisha inkota y'ururimi, abandi bicishije inkota nyayo. Turi kumwe? So twumvikane rero bose agatebo kamwe, nta keza k'abarundi murakicwa n'uburoro. Reka dukomeze tanga ijambo Jolie. I will be back. Yeah, tuhe iba ari president d'âge. Njya rugezweho. Listen wani waje nyuma. Ariko Jolie nanjye ntabwo narangira. Okay, maliza basi kisha tupatie ukurikira listener. Kasa mtu sikumaliza. Maliza Didi. Composition Jolie. Sasa ulienda pimisha DNA yako, ulikuwa tafuta babako? Mungu wewe unasema mbaya. Nilikuwa tafuta